ubwirwa n'iki ko uyu munsi uwo nguwo uvuga ngo arasa nabi ntakwiriye guhabwa ijambo? ubwirwa n'iki ko ejo n'ejo bundi atazaba ari we ufite ijambo no kukurusha nawe akaba yagushyiraho wowe urimo kumushyira? Naceceke ngo ntabwo ngo abanyamakuru bagomba kumuha ijambo ngo kugira ngo bamuhe ijambo baraba barimo guha ngo baba barimo gutesha agaciro umudugudu wawe. Nibwira Imana ni nziza, turanayibwira ngo nyamuna, ariko igakomeza ikadukunda ikanabyumva. Ariko abantu bo bakikakaza, umuntu uhumeka umwuka ufite inyama n'amaraso mu mubiri ukabona we yazamuye intugu, ariko Imana tukayibwira ngo nyamuna. Hari umufaransa yari ngo tu dis quand tu parles à Dieu. Yabatinyitse mbere ingabo inkingira, umva ashaka nka kwibagirwa amarushwa n'imiruho biri hanze aha, mu maso y'abatinyitse umbere ingabo inkingira. Indirimbo sinzi ukuntu nayiguyeho nimugoroba. Amaganya n'amarira byose bisibwe nawe, mpa kuvuga ibyiza gusa. Ni indirimbo y'Imana, ntabwo ari iy'urukundo burya. Kukumenya bihagije, nyibwira. Yewe reka turekeraho. Ariko hari akantu keza avuga, aravuga ngo kandi mbumvisha akantu keza avuga, akantu katumye nyikunda cyane ino ndirimbo, ngo ugira neza n'urukundo n'imbabazi. Orara bigiye kure cyane. Ugira neza n'urukundo n'imbabazi bihebuje, uwo ushyize ko akaboko ni ukuri abahiriwe. uwo n'uhoraho Uwiteka Imana ishobora byose, rurema, rugira, rubasha, gihanga, yakare, nyagasani. Ku gatima kanje ntakebuka inyuma. Reka uhoraho akore ku gatima kawe uzi udakebuka inyuma, sibyo ra? Utazongera gushidikanya ngo ariko Imana ibaho. Buri Imana ni nziza, Imana iratwihanganira we. Tugahakana ko itabaho, tukavuga ibigambo byose twiboneye, tugashidikanya yuko ari yitugirira neza, tukibaza niba yaraturemye cyangwa niba yaratubyaye. Impaka tukazitera, umwuka igakomeza ikawuduha tugahumeka, ntigire umujinya ngo ivuge iti niba ukeka ko ntakuremye nk'umwuka wanjye. Ariko ubu deja ndabizi hari n'undi urimo guseka, urimo kunseka, rwiza n'ikigoryi. Ntabwo agira umusimamo, ntabwo ajya agira ahantu ahagarara. Ntagira umusimamo gute se kandi 75% bindimo ari amazi? Amazi aba meza iyo yatembye. Yego, ntuzaze kumbwira ngo rero ngo ugomba kugira umusimamo ngo ukizerera muri iri dini ngo akaba ari uhagarara ngo ugahagarara. Icyo nicyo cyatwishe, icyo nicyo batwicishije kugira ngo nuhagarara mu kinyoma utinye kugisohokamo ngo batavuga. So what? Bavuge, ariko usohoke muri icyo kinyoma bagushyizemo. Nugisohokamo ugahagarara hariya, uhagarare. Navuga se kuba uhagaze nka hehe? Urabona ukuntu umusaraba umeze? Nuko abantu benshi uvuze umusaraba bahita bumva Yezu. Umusaraba uri ukuntu umeze, ufite iburyo, ukagira n'ibumoso, ukagira mu majyepfo, ukagira no mu majyaruguru. Jya uhagararamo hagati wowe. Jya uhagararamo hagati mu bijyanye n'imyemerere, uvuga uti ahangaha mpagaze ndi bubashe kubserve. Ndeba bari mu majyaruguru, ndeba bari mu majyepfo, ndeba bari mu burengerazuba no mu burasirazuba, bose mbarebe. Kandi nabo turi kumwe nabo mbarebe. Abo turi kumwe muri ya centre nabo mbarebe. Mvuge nti
bya byose nubwo turi kumwe wowe uhengamiye aha cyangwa uhengamiye hano cyangwa urunamye cyangwa uragaramye ko bimeze. reka mbabwire bavandi ntabwo dushobora kubaho kuri ino si ngo tuyisavayivingeho tumeze nk'aho turi kuri remote control cyangwa se tumeze nk'aho turi marionette. Marionette ni utwa dupupe muzabona bashyiraho umugozi hano bagashyiraho umugozi hano bagashyira undi ku kaguru bagashyira undi ku kandi kaguru no ku mutwe. Noneho icyo gihe iby'iyo marionette ikora bigengwa n'intoki z'umuntu ukoresha marionette. Ariko murazizi marionette? Nous ne sommes pas des marionnettes. Il ne faut pas être marionnette. Kumera nkaho hari undi muntu urimo kugukoresha. Donc natanyeganyeza intoki uraguma hamwe. Nagira gutya nazamura nakatisha nagira gutye ubwo uranyonga ikibuno ukuzunguza umutwe utera imigeri unaga amaboko kubera iki kuko hari undi muntu. No, we have to be free. We have to be free. Ukaba free. Mind yawe ikakuyobora ukavuga ngo ariko ko bino bintu mbyizera bino bintu nkaba mbyemera nkaba mbona nta kintu birimo kungeza nkaba nta kintu birimo kungeza kumfasha mbikomezemo cyangwa mbikomeze mbisayemo cyangwa n'ubundi ni ikintu akagombye kuba njyamo. Hanyuma nugira n'ikindi ujyamo nacyo nukigeramo nacyo ubundi ni ukuvuga ngo principe ni ukuba maso. Principe ni ukuba maso nta bindi. Nusinzira banakubeba. Kisinzia watakubeba we. Takubeba kandi bazakubeba mapyisi. Nicyo kibazo. Usinziriye hakagira uguheka nta kibazo. Hari n'igihe yaguheka neza akakujyana. Nyine buri abantu benshi baba bibereye nk'injiji bakibera hariya nta gutekereza ku bintu byinshi nta bya meditation nta bintu byo kujya kuvuga ngo ajye kurimina atekereza ku bintu byatambutse n'ibyatambutse. Fine. Akiberaho neza ugasanga niba abayeho gutyo ari mu gihugu cyiza kitagimuteza ibibazo ibyo byose abaho gutyo nyine sasufi akavuka akazapfa ni byose c'est fini. Ariko noneho turi mu bihugu bigusaba gukanura ukabajisho ugakanura ugakanura ugacana ku majisho. Utacana ku majisho ubwo nyine ukakaba karakwibiye ukamenya ngo ndashinga ikirenge cyanjye ndagishinga hehe. Esanga ngishinze ko hari amahu wagishinguza nkakigarura inyuma. Ni nkwere kambuca. Ingi noneho nta nubwo ifunguye ukuntu imeze. Natangiye kuyimenyera. Ariko rero ukuntu kaba gasa ingi none irasa na zahabu burundu ndimo ndanywa zahabu. Ça c'est de l'or. This is gold. Uyu munsi tugiye kuganira ku kuntu ingara cyangwa se ingara hari umuvandimwe yasobanuriye neza ingara. Noneho njya nakumva neza ingara. Burya Imana niyo iduha amazina twita ibintu byacu ntibazababeshye. Ingara mugenge nabigereranyaga n'urugara rw'inkono. Urugara rw'inkono, umugara w'intore, ingara z'iminyinya nkahita njya niyumvira ya mashami y'iminyinya bameze gutya. Ingara z'iminyinya byo ngo ni ibindi bintu bitandukanye. Ingara z'iminyinya yansobanuriye ko igiti cy'umunyinya nukitegereza neza reka wenda mpitena naguha non scientifique yacyo nk'uko yayimpaye ndamushimira cyane 0404 Imana iri kumwe natwe. Wakoze Nyagasani kutwereka ko turi kumwe. Buriya ibi nabyo biba bifite icyo bivuze. Matsaha rwose Imana ibirimo kugenda iduha. Ubu ni 0404. Kubaza ibintu bazi icyo bisobanuye cyangwa nawe wajya kuri Google ukabireba. Ingara yitwa umunyinya witwa ndaje mbabwira ukuntu umunyinya witwa Acacia sieberiana. Ubwo nyine jya muri Google wandike Acacia sieberiana urebe icyo giti ukuntu gikura. Sasa ni umuntu wize ibintu bijyanye n'ibiti nyine ubizi
nabikozemo rwose ku buryo no muri ubu buzima ari byo akora. Urumva ko iyo ndimo kuvuga ibi ni ukuvuga ngo YouTube ngenda yikunda, buri iyo mfite suje runaka mvugaho cyangwa se nibanzeho muri iyo minsi mpita mbona aba expert muri iyo suje baza bakanyunganira. Rero yanyandikira arambwira ati iki giti bakita Acacia siberiana, ati kandi ingara z'iminyinya ntabwo ari amashami ureba, ahubwo ingara ni kubera ko kiriya giti kidakunda kuba nabyanditse rega, kubera ko kiriya giti kidakunda kuba mu mazi, ku mazi kiba hasa naho hagutse imusozi, ni ibyatsi ni ibiti bikunda kuba imusozi. Hanyuma ati yambwiraga nyine nandika ni amahwa y'Iminyinya, ingara ubundi ngo ni amahwa y'Iminyinya. Uvuga ngo kuriya tubona ingara Iminyinya ukabona iriho amahwa, ni ukuvuga ngo ari amahwa ubonaho, ariya ni amababi aba yarahindutse amahwa kugira ngo aporoteje kiriya giti kuma, kubera ko gituye ahantu hatari amazi cyane. Ni ukuvuga ngo nabivuga gute se, ariya mababi ahinduka amahwa kugira ngo igiti kitagira ibyo bita evapotranspiration, kigatakaza amazi noneho kikaba cyakuma imburagihe. Niyo mpamvu uzabona mu bintu by'icyaro, mu bice by'icyaro cyangwa se kera abantu batari babusirimuka ngo bubake amazu akomeye yo kubasha gukoreramo inama, biriya biti nibyo byabafashaga kugama munsi y'ibicucu byabyo bagashyushya bagakora inama. Bagakora inama. Rero ikintu gikomeye cyane cyabaga cyaratumye icyo giti kituma ni ibyitwa ingara. Ingara rero akaba mu by'ukuri ari amahwa n'amababi aba yarahindutse amahwa kugira ngo aporoteje, donc hatabaho gutakaza amazi cyane. Muzi ko ibiti y'izuba, igihe cy'izuba kigeze birekura amazi menshi bikagera aho amababi agatakara, noneho aya mababi yamara gutakara kigasigara kiri aho ngaho nyine kitagize. None ni nayo mpamvu buriya ngo umunyinya wo ugira utubabi duto cyane kugira ngo hatazabaho nyine iyo evapotranspiration. Nta nubwo ari icyo ngicyo gusa, ni ukuvuga ngo kiriya giti kigira gutya kikagira amashami akagara, akagira nyine uko kugara. Ayo mahwa yacyo nyine ariyo yitwa ingara, afiteho n'igisakuzo. Igisakuzo ubwo narangije kukica deja, baravuga ngo sakwe, ndakavuga ngo soma, ndakamubwira ngo zagarika amahembe ntiwamenya izo nyoko yakowe, nibyo ngibyo. Ubwo igisubizo cyacyo mwamaze kucyumva. Ingara z'iminyinya rero ubu usanga ari uduhwa ushobora gusanga neza ngo iyo ukitegereje ubona kameze neza nk'ihembe ry'inka, memsi kaba ari agahwa nyine. No ku isura kagira ukuntu kari brown, ukuntu brown ni ririya bara risa nk'igitaka, ibara risatira nk'ikijuju. Ubundi ni orange, ariko brown mu Kinyarwanda niba ari wo muyumbu ni nk'ibyo ngibyo, ariko umuyumbu bawuvuga ku muntu, sinzi niba bawuvuga no ku bindi bintu. Ariko brown mu Kinyarwanda ni ibihogo. Yego, reka rero twigendere twiyumvire uko ICAN ibona ubuvuzi muri murabizi ko hano twebwe tuvuga ubuvuzi ariko tukabuvuga mu buryo bwo gutanga nyine imiti ya Kinyarwanda, imiti gushyigikira yuko imiti ya Kinyarwanda yahabwa agaciro, cyangwa se twe kuvuga iya Kinyarwanda gusa ko hari ibyo uzasanga atari ibya Kinyarwanda, gushyigikira ko umwimerere nyarwanda wagarukwaho, abantu bakagira umwimerere, bakagira ibintu biri organique, ibintu biri bio bibatunga, bituma badahora
nagiye kwa muganga, navuye kwa muganga, nasubiyeyo byanze, nagarutse, nimujye mu rugo mutegereze urubanza rwa Nyagasani. Akenshi na kenshi niko bende tuvuga iyo tubonye umuntu kwa muganga byaranze. Ariko ngewe nkavuga ngo why not tutakora ku buryo ahubwo habaho prevention. Ibi ngibi narabivuze mu nama ya SDGs twitabiriye muri 2018 cyangwa 9. Tubivugaho tuvuga tuti barakora planning y'ubuvuzi bagashyiramo amavuriro abaganga bazayakoramo, imiti, kwegereza amafarumasi abaturage, bagera kuri prevention inkingo bakaba bararangije. Ugashaka ahantu bavuze kurinda indwara bakoresheje nutrition ukahabura. Ugashaka ahantu bavuze kurinda indwara bakoresheje homeopathy ukahabura. Kubera ko nyine ubwo nuko nguko ntabwo wenda haba habonetse ubivugira simbizi, cyangwa wenda hari uwo biba bitarimo kungura. Nje nzajya mbivuga hari ubutarimo kongoka nibavuga herbalisme, herboristerie, bakavuga buno buhinzi nyine bw'ibintu by'umwimerere, hari utarimo kubyungukiramo. Ariko tujye tubwizanya ukuri. Niba imiti myinshi ya kizungu cyangwa se yose n'ubundi ikorwa à base de plantes, à base de plantes, kuki ushaka kumbwira ngo ntibipimye? Fine, ntabwo bipimye, turabyemera pe, ntabwo bipimye. Ariko se ibiryo ubu ninde ujya kubipimira undi? Ninde ujya gupimira undi umuceri ari burye cyangwa ibirayi ari burye cyangwa ibiki? Rega buriya umuti wa mbere ni biriya biryo turya. Kimwe nuko ari nabwo burozi bwa mbere iyo utacunze neza. None ko mutaza kudupimira mu gikoni ngo muze kudupimira ikirahure cy'umuceri, utubwire muti ugomba kurya ikiyiko cy'umuceri ariko ugashyiraho imboga zuzuye isahane, kuko iyo nzo nyigisho zagiye zitambuka ariko ku bantu b'abadiabetike, ku bantu bigaragara ko bamaze gufata. Izi nyigisho kuki tutazi kubita abantu batari barwara diabete? Cyo nibyo nge nshaka. Karotse urebye no kuvuga ngo hano navuga ngo mu Kinyarwanda bavuga ngo iyo amagara yaterewe hejuru buri wese asamaye. Iyo amagara yaterewe hejuru buri wese asamaye. Les industries pharmaceutiques barasama amagara yabo bashaka kuducuruzamo imiti yabo kugira ngo nyine tuyigure cyane, turware tuyigure cyane. None rero ubwo basama amagara yabo bashaka kurengera inyungu zabo, natwe aka kanya duhawe tujya tugakoresha turengera inyungu zacu. Uko niko bimeze. Turengera inyungu zacu, turengera inyungu z'Abanyarwanda, turengera inyungu z'Abanyafrika. Buri munyafrika nari arengera inyungu z'umuryango, abyige. Uko bimeze buriwe ryagaragaye ntabwo riba ricisha isuka. Aho kugira ngo uzatangire kwibuka ko imiti ibaho ari uko ugeze ku gisasiro. Nzajya hano mbikubwire. Kambabwira uko ayikaniwe n'urwego rw'ubuzima mu Rwanda. Muri iyi minsi isi yugarijwe n'ibibazo by'urusobe birimo intambara, inzara, ibiza biterwa n'imihindagurikire y'ikirere. Ntambike telefone kugira ngo binyorohere uze ku buryo byandika. Ihungabana ry'ubukungu, indwara z'ibyorezo n'ibindi, mu gihe isi yose hanze amaso icyorezo cya COVID-19 cyangwa se COVID-19. Muri Tanzania numvise barayiboneye inyito ngo ni Uviko 19. Igikwiye kurebwa cyane ni ingufu buri gihugu gishyira mu rwego rw'ubuzima, zikaba arizo zishingirwaho mu guha icyizere cy'ubuzima abaturage bacyo. Mu Rwanda na mbere y'uko icyorezo cya COVID-19 cyaduka, urwego rw'ubuzima rwari rusanzwe rutifashe neza cyane kuko hari hakigaragara umubare udahagije w'abaganga, abaforomo n'ababyaza ndetse n'abandi bakora imirimo ishamikiye ku buvuzi. Icyo umuntu yavuga medical allied staff. Kuri ibi rero hiyongereho ikibazo cy'ibikorwa remezo bidahagije ndetse n'imiturire itatanye ituma abagenerwabikorwa batagerwaho n'ibikorwa by'ubuvuzi ku buryo bushimishije. Icyo bita access to health services.
hakaniyongeraho ubumenyi budahagije abaturage bafite ku ndwara zimwe na zimwe, aho hari indwara zikomeye ariko umuco nyarwanda ukaba utazifata nk'indwara, bityo kuzivura bigatera ipfunwe. Ubwo nazo tuzazigarukaho. Biragoye kubona umunyarwanda wagiye kwivuza inkorora, ibicurane n'izindi bafata nk'aho zikiza. Amateka y'urwego rw'ubuzima mu Rwanda si aya vuba, kuko na mbere y'umwaduko w'abazungu ubuvuzi bwari buteye imbere cyane. Ibi ngibi ushobora kubivuga abantu bakavuga Mugwiza sikaje kubeshya, ubuvuzi bwari buri hehe? Wari uhari? Tetera uzi ko hari amateka batakubwira, ariko uzi ko ngubu dufite amateka tubwirwa ngo yo guhera mu 1991 aya mbere yaho yose akirengagizwa bitewe n'impamvu tutaramenya natwe. Aho ngaho tuzahagera. Ariko muri iyi minsi twakwishimira ukuntu ubuvuzi buhagaze pe, twakwishimira ibyo leta y'u Rwanda irimo kugenda ikora mu bijyanye no kunoza ubuvuzi, nko gusubizaho amashuri. Reka tubanze dukomeze ku kantu tuzakazamo mo hagati kuko nagakoze. Urwego rw'ubuzima mu Rwanda rwari ruteye imbere cyane mbere y'umwaduko w'abazungu, aho bashobora kuvurisha imiti ikomoka ku bimera phytotherapy, ndetse bakizera ko bashobora kugusha neza imyuka mibi itera indwara biciye mu guterekera abazimu cyangwa kubandwa. Iyi migenzi ibiri ikaba yari ifite uruhare runini mu guhuza ubuzima n'abazimu, bityo abazima bakagira ubuzima bwiza biciye mu gutsirika ibibatera indwara. Uraje umubwire ngo ibyo bintu ngugiyemo, none se muzavura inyama n'amaraso, muvura amagufwa n'imitsi n'imisokoro, mutaravura imitekerereze, tutaravura ibijyanye n'ubwenge, tutaravura ibijyanye n'akahise k'umuntu? Ntabwo ibyo ngibyo bibaho. nta muntu ujya uvura. Ntabwo umuntu ari ibyo tubonesha amaso gusa, ahubwo umuntu ni n'imbere muri we, ibimurimo, ibyo atekereza, ibyo yanyuzemo, wamureze, wamubyaye, ADN, astrology, ukinjira no mu matariki yavutseho n'uburyo yavutsemo, ese yavutse isafashe nyina ku ngufu n'ibindi byinshi cyane. Ubuzima bundi burenze gutera inshinge no gupfuka ibisebe. Ibyo ngibyo byo mujye mubimenya. Ubuzima burenze kogosha imisatsi ugapfuka igisebe cyangwa se ukabaga ubwonko cyangwa se ukagira gute. Ubuzima ntabwo ari icyo ngicyo gusa. Ubuzima ni ibintu byinshi. Twikomereze. Turimo turagenda tureba ukuntu ubuzima, uko ICAN ibona ubuzima, uko ICAN ibona urwego rw'ubuzima mu Rwanda n'ubuvuzi. Aho ubukoroni buziye nk'uko byagenze mu zindi nzego z'imibereho, urwego rw'ubuvuzi rw'Abanyarwanda rwarahutajwe cyane, kuko akenshi bwagiye bwitiranywa n'imihango ya gipagani, bituma abavuzi gakondo badahabwa agaciro, ahubwo himakazwa ubuvuzi bwa kizungu bukoresha imiti yakorewe mu nganda z'i Burayi na Amerika. Ibi bikaba byaratumye abavuzi bari bazwiho ubuhanga bwo kuvura bagenda bapfa buhoro buhoro, ntibagire uwo basigira ubwo bumenyi, dore ko banabikoraga bihishe. Bamwe baranicwaga, abandi n'amakuru numvise yabo bigeze gufata barabakusanya babajyana mu bihugu byo hanze. Wagira ayo makuru yambwiraho kuko ubwo nari ndimo gushakisha ibiti by'ikinyarwanda ngo menye uko byitwa muri non scientifique. Ayo makuru nayaguyeho kera 2017 ngo niba barakoraga mu kihe kigo, umuntu w'umuzungu araza arabafata arabajyana, bagezeyo babigisha imiti yose. Nyine urumva baragiye bajyanwa hanze mu gihugu ntibuka neza icyo aricyo, kuko nyine nabisomaga 2017 kwa kundi nabaga nishakishiriza amakuru mbona icyo mvuga kuri radiyo. Hanyuma ngo barabajyanye, ngo bagezeyo bagenda bapfa umwe babajyanye muri za 70 s'il vous plaît. Ayo makuru waba yafite yatubwira. Urumva uburyo abantu barimburwa. Bimwe njya mvuga, ufasha abantu bavuraga abantu, urabajyanye ubahaye agashahara k'ibihumbi 100 ku kwezi,
bararyohewe kubera ko barahembwa nyine urumva uko bimeze kose barimo bararuta abo baturanye, hanyuma igihe kirageze urabakusanyije urabatwaye. Ni amakuru ntari wihite ngirira gihamya, ndimo kubabwira uko tubona ubuvuzi, ariko hashobora kuba hari n'undi wayandushaho amakuru nyine akatubwira. Nuko byagenze abantu bavurishaga ibiti nyango mu kigo cyitwaga ngo iki cyabaga i Butare, barajyanywe rero ngo hagenda umwe apfa undi apfa. Niba baragiraga imiryango aho byari bimeze bite ubwo muzatubwira. Hano igihe wasanga baragiraga imiryango wenda baranabajyananye n'abana babo, ariko aho hantu tugomba kuhakurikira icyo kirenge tukagenda tukandagizamo icyacu kugeza tugeze aho hantu tukamenya ukuntu ukuntu nyine ubuvuzi bwakorwaga, right? Imyigishirize y'ubuvuzi mu gihe cy'abakoloni ntiyigeze iha abiga umwanya wo gutekereza, aho bigishwaga gusa kugira ngo bazabe abafasha b'abaganga b'abazungu, abo bita assistant médicaux. Ibi byatumye umuganga witwa ngo yaraminuje adashobora guha agaciro imbaraga zivura ziri mu kimera runaka, pouvoir médicamenteux cyangwa se nanone principe actif. Icyo kimera cyavura hadakoreshejwe ibinini n'inshinge. Nabwiye ko ibinini n'inshinge biba bituruka n'ubundi nyine muri ibyo bimera akenshi na kenshi, cyangwa se sometimes bakanafata nyine uwo mwimerere bakawukoramo imiti bazita specialité, barangiza bagafata ibindi bijya gusa nabyo. Hari ikiganiro nigeze gukora kuri radio ari mu gitondo kwa gatandatu, mu kiganiro nitaga TikTok, mvuga ku maparfum. Urabizi ko iyo turi muri radio uba ufite sujet wakozeho ubushakashatsi, ariko akenshi na kenshi ubisigaho. Bafite ukuntu bafata ikimera runaka, impumuro yacyo bakayishyira mu mashini, imashini igahita iproduiza izo mpumuro ikazishyira hariya. Niko byangendekeye nagiye gushaka umuti witwa ginseng. Bampa umuti witwa ginseng, ariko nsanga ni impumuro gusa ya ginseng irimo n'agashari bakuye mu gikakarubamba bongeramo. Baratwica. Kandi ibyo ngibyo byose twakagombye kuba tubihinga hano mu mashyamba yacu, mu mirima yacu. Imyigishire y'ubuvuzi rero mu gihe cy'ubukoloni ntigeze iha abaganga umwanya wo gutekereza, aho bigishwaga gusa kugira ngo bazabe abafasha b'abaganga b'abazungu. Ibi bikaba byaratumye umuganga witwa ko yaminuje adashobora guha agaciro imbaraga zivura ziri mu kimera ku buryo cyavura hadakoreshejwe ibinini n'inshinge. Murabyumva? Turimo turareba uko ICAN ibona urwego rw'ubuvuzi mu Rwanda. Ese igicunshu, umuravumba, igifashi, umukubayoka, umubirizi, umugombe, umugorora, igitenetene, ubwunyu bwa nyamanza n'ibindi ntibyavuraga indwara zizwi neza? Abanyarwanda se bari bayobewe ko imirire myiza irinda indwara? Bacaga umugani ngo amagara ntamerwa aramirwa. Babaga bashaka kuvuga ko ibyo urya ari byo biguha ubuzima bwiza, cyo bita supplément alimentaire. Nyuma y'ubukoloni ubuvuzi bwakomeje kugira isura ya kizungu. Ubuvuzi bwa gakondo bwakomeje gutsikamirwa, bukabangamirwa n'amadini yabushinjaga gukorerana n'imyuka mibi, ariko bugenda bwiyubaka nk'uko ubwa kizungu nabwo bwagendaga bwiyubaka, nyamara ariko inzira iracyari ndende. Byinshi byaribagiranye, ibindi nabyo n'ubundi hari abantu bakibiha akato, ahandi naho ntabwo bwigeze bubasha gutera imbere nk'uko bikwiriye. Ndibuka neza hari umushinwa nigeze mpana n'ikiganiro, muri icyo kiganiro nyine cya TikTok, bari baragenda bagafata utuntu tumeze nk'amahurunguru y'ihene. Naramwinginze ngambwe niba ari amahurunguru y'ihene, arananira. Ukabona baratuzanye badushyira mu dukombe ngo nibyo binini byabo, Abashinwa. Noneho akakaguha ngo ujye kukamira, wakavuna gutyo ugahita ubona ni ubuntu bw'ubwatsi bugiye bufungafunze. Arebye ndavuga aba bantu, iri ni ihurunguru ry'ihene bampaye cyane, ni ihurunguru ry'urukwavu.
ariko wibuke neza ko hano mu Rwanda n'amaganga yavuraga ibaze ko nari ngiye kwibagirwa amaganga imbere ya kamera ni habi. N'amaganga yaravuraga na n'uyu munsi mu bice bimwe na bimwe by'isi aho batakandamijwe n'abashaka kubungukamo, amaganga y'inka aravura, amaganga y'ingamiya, amaganga akayavurisha, abandi bakayiyuhagira ngo imisatsi ise neza. Ko twebwe nyine twashyizwemo yuko ibyacu ari bibi, ari ibishitani, ari ibintu byo kujugunya. Mu ntambara yo kubohora u Rwanda ndetse no mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, umubare munini w'abaganga warapfuye, abandi bijandika mu bwicanyi, barafungwa cyangwa barahunga, urwego rw'ubuzima rusigara ku izina gusa, ku buryo nyuma ya jenoside byasabaga imbaraga zidasanzwe, ubushake n'ubushobozi by'umurengera kugira ngo uru rwego rwiyubake. Nubwo hari byinshi byakozwe, inzira iracyari ndende ku buryo hakenewe icyunganira uru rwego. Agace ka mbere karavuga ngo imiterere y'inzego z'ubuzima mu Rwanda. Mu Rwanda rwo hambere ubuvuzi bwari bushingiye ku muryango, nta mavuriro cyangwa ibigo nderabuzima byabagaho. Umuvuzi yavuriraga mu muryango we cyangwa akaba yasohoka agasanga umurwayi mu muryango we, agashakisha impamvu y'uburwayi ndetse akanamuha umuti uzamukiza. Imiryango y'abavuzi yabaga izwi cyane ndetse ikaba ibayeho neza ni mbere y'ubukoroni, kuko uwajyaga kwivuza ntabwo yagendaga imbokoboko gusa, ahubwo yitwazaga icyo bitaga umufuragiro, ahandi bahitaga ubukubitagihuru, muri Kongo ho bacyita kingi ya shamba. Ndashuje abakongomani cyane, kingi ya shamba. Abantu batanga kingi ya shamba ndabashuhuje cyane, kandi mujye mukomeza mu bizirikane abavuzi ba gakondo babeho. Hanyuma ibingibi ni ibyahabwaga umuvuzi nyine ngo bimutunge, ari byo mufuragiro cyangwa se ngicyo nise ubukubitagihuru, ndetse yazakira akazagaruka gushimira icyo bitaga guhigura. Byatumaga rero abavuzi ari abantu bubashywe, byatumaga abavuzi baba ari abantu bubashywe mu muryango nyarwanda, kuko bari babayeho neza cyane ndetse bakanarenza ubukungu abategetsi b'icyo gihe, abatware. Urugo rutuwemo n'umuvuzi gakondo muzi kuvura, kuko nta publicité zabagaho, byabaga ngombwa ko niba avurira ku gasozi runaka abantu bose bakaba bahazi, usanga habaye abaja n'abagaragu n'abandi bose bamukorera. Iyo miti se wumva yarajyaga mu gihuru kuyishakira, no? Ni ukuvuga ngo wasangaga kwa muganga wa gakondo ku muvuzi abantu bose wakize yarangiraga undi, ngo ni nako byagendaga. Ubwo utazi kuvura nta bantu yabonaga, setu. Ntabwo ari nk'uko nguko bisaba ko abantu bajya ku maradiyo kubwira abantu kuvuga ko bavura, ntabwo ariko byabaga bimeze. Gusa hari indwara zananiraga abavuzi zikitirirwa amarozi cyangwa imyuka mibi. Ibi nyamara ntibyabujije ko indwara hafi ya zose zavurwaga kandi zigakira. Uyu mwuga watungaga abawukora ndetse ukabatunga neza kurusha ababaga batunzwe n'indi myuga, kuko nyine abawukoraga binjizaga agatubutse. Ariko nanone wakongeraho ko abawukoraga babaga ari moteri y'abandi basigaye, ko nakorora araza kukureba. Urumva rero ko abantu bose ubuzima bwabo bwabaga bushamikiye kuri muganga, kandi muganga ntabwo yabaga ari muganga uvura ikintu kimwe, ngo avure gusa, atanga ibyatsi byo kunywa gusa, atazi no kubihamura cyangwa se atazi kubitongera. Bivuge gutyo. Mu Rwanda rwa none ibintu byose byarahindutse. Hari inzego z'ubuzima zirubakitse kuva ku rwego rw'umudugudu kugeza ku rwego rw'igihugu, ariko kubera ikibazo cy'ubushobozi ziracyahura n'uruhuri rw'ibibazo, ku buryo icyizere cy'ubuvuzi kuri bose nka politiki y'umuryango w'abibumbye wita ku buzima OMS
kiracyari kure nk'ukwezi hamwe na hamwe. MMC mu Rwanda uru rwego rw'ubuzima rufite uburyo rwateye imbere ugereranyije no mu bindi bihugu bya Afurika. Ariko reka tuvuge ko akenshi buriya ICAN ntago iri borne ku Rwanda gusa. Ntago iri borne ku Rwanda gusa, ni ukuvuga ngo ibi ngibi wabyumva nko mu Rwanda kuko hari abantu bakigorwa no kwivuza, hari abantu bakigera kwa muganga bigoranye, ariko nanone iyi ngingo uramutse uyishyize kuri Afurika wabona ko rwose icyizere cy'ubuvuzi kuri bose nka politiki y'umuryango w'abibumbye OMS kiracyari kure nk'ukwezi tubishyize ku rwego rwa Afurika. Mu Rwanda rero inzego z'ubuzima zikurikirana gutya. Ku rwego rw'umudugudu haba abajyanama b'ubuzima abo bita community health based workers, agents de santé communautaire. Muri buri mudugudu burya haba 3, bose hamwe hakaba abantu 45,516 ubwo mu gihugu cyose. Buri abajyanama b'ubuzima ni 45,516. Bakoreshwa mu buvuzi, baba barabihuguriwe kandi bikaborohera kubikora kuko aba ari abaturage batuye aho ngaho. Gusa nabo baracyafite ikibazo cy'ubumenyi buke cyane. Kumva ko umuntu warangije amashuri abanza gusa yavura akoresheje imiti ya kizungu, akavura indwara ziterwa n'umwanda, igituntu, malariya, indwara z'ubuhumekero n'izindi, ni nko guca umugani ku manywa. Gukurikirana ubuzima bw'umubyeyi utwite n'imikurire y'umwana muto atarigeze abyiga bituma rimwe na rimwe umurwayi atitabwaho uko bikwiye, akazagera kwa muganga amazi yaramaze kurenga inkombe. Hakiyongeraho ikibazo cy'amikoro kuko ababikora baba batabihemberwa, ahubwo bakabikora n'ubundi bikorera akazi kabatunze kuko ariko baba bakesha amaramuko. Byumva nawe. Tugeze ku rwego rw'akagari. Ku rwego rw'akagari hari ibigo by'ubuvuzi biciriritse, ibyo bita health post cyangwa poste de santé. Mu minsi ishize mwarabyumvise ko bavuze ko bagiye kubyegurira abikorera ku giti cyabo, ziriya health post cyangwa poste de santé. Byinshi muri ibi bigo bidafite inyubako zihagije, abakozi n'ibikoresho. Ubu mu gihe tubara izirenga 600 mu gihugu hose, izikora neza ntizirenga 200. Ku buryo gutanga ubuvuzi bukwiye biracyari imbogamizi. Hakagaragara kandi ikibazo cy'abayobozi mu nzego bwite za leta bashaka kuvana indonke muri bene aya mavuriro igihe yeguriwe abikorera, bikagira ingaruka mbi ku mitangire ya serivisi abarwayi bakeneye. Ariko mwari muzi ko buriya na za sako nazo bazeguriye arizo bagiye begurira abikorera ku giti cyabo. Abaturage bananiwe kumvikana kandi cyangwa bashyiraho kontabure amafaranga akayagurukana n'ibindi n'inguzanyo no gutanga inguzanyo bakoresheje ibimenyane n'ububazo bundi butandukanye. Muri buka ko zari zabanjijwe n'izitwa kopeki, kandi ubwo mba ngeze ahandi. Buri ahantu hose banshyira nakubwira. Ni ukuvuga ngo ikintu kiritwa icya leta bakakinyunyuza bakajugunya ubujunde hariya, nka kundi umuntu ahekenya shikarete akajugunya. Muribuka ibyo bakoreye na Tracom, njya mbivuga, nzajya mbivuga. Ubu health post nazo ziri mu nzira zo gushyirwa mu maboko y'abikorera ku giti cyabo. Namwe murabizi, umuntu se washoye imari ye wajya kumutera iseseme ngo nta mafaranga ufite. Urumva nyine ni ikibazo. Kandi ubwo ako kaba ari agaciyemo, wumve ko turimo kuvuga ku kintu ku buryo ICAN, Ingara Creative Arts Network, tubona urwego rw'ubuzima mu Rwanda ko turubona. Zamenya impamvu iki kiganiro twagiteguye. Ku rwego rw'umurenge hari ibigo nderabuzima health centers cyangwa se centre de santé bigera kuri 499. Nubwo umubare w'ibigo nderabuzima uruta w'imirenge ariyo 416, hari imirenge 17 itarubakwamo ibigo nderabuzima. Bivuze ngo ushobora gusanga niba dufite ibigo 499 nderabuzima kandi imirenge ari 416,
ubwo hari umurenge ufite ibigo nderabuzima birenze kimwe, ariko nanone hari imirenge 17 itarubakwamo ikigo nderabuzima. Can you explain that? Ibi wabisobanura? Harimo 7 iri mu mujyi wa Kigali itagira ikigo nderabuzima. Urayizi? Gasyata, Gatsata, Gisozi, Kimihurura, Kimironko, Gitega, Rwezamenyo na Kagarama. Ushobora kuba navuze imirenge itagira ikigo nderabuzima ugahita ukeka ko ari yo mu cyaro, kandi mu by'ukuri hari n'imirenge yo mu mujyi idafite ikigo nderabuzima. Uko niko bimeze. Imirenge ine yo mu ntara y'Iburasirazuba irimo Karembo, Kigina, Munyiginya na Mwurire. Imirenge 2 yo mu ntara y'Amajyepfo irimo Kinazi na Kayumbu mu Majyepfo. Imirenge 2 yo mu ntara y'Amajyaruguru irimo Gacaca na Kinzuzi. N'imirenge 2 yo mu ntara y'Iburengerazuba irimo Rugerero na Gihundwe. Iyi mirenge nkubwiye ntabwo igira ikigo nderabuzima. Did you know? Ahantu havurirwa indwara nyinshi, hakanigishwa uburyo hakanigishirizwa uburyo bwo kuzirinda, ariko naho haracyarimo ikibazo cy'abakozi badahagije, ibikoresho n'ibikorwa remezo bitajyanye n'igihe tugezemo. Byumve. Wumve ko urwego rw'ubuzima rufitemwo nyine utubazo. Hanyuma ku rwego rw'akarere hari ibitaro by'uturere, ibyo bita Hôpital de District cyangwa se District Hospitals, bitanga ubuvuzi bwisumbuye ku bitangirwa mu bigo nderabuzima, ariko nabyo usanga akenshi birira amikoro adahagije, abaganga badahagije, ibikoresho bike, inyubako zitajyanye n'igihe, abakozi bafashwe nabi bahora bashaka kwigendera, ibyo bita turnover, nibyo wikirizwa mu bitaro by'uturere. Mu bitaro by'uturere nibyo bakwakiriza iyo ugeze. Ubu hari ibitaro 36 by'uturere, ariko abantu baracyapfira mu ngo kubera serivisi zitanoze, rimwe na rimwe n'amikoro make y'abarwayi akababera imbogamizi. Dufashe nk'urugero, Minisante iherutse gucibwa miliyoni 25 ku murwayi ibitaro bya Munini byaciye ukuboko, nk'uko byatangajwe na Igihe ku itariki 17 z'ukwa 9 2021. Byagaragaye ubwo iyo minisiteri yitabaga PAC ku itariki ya mbere ku itariki 16 z'ukwa 9 2019. Muribuka n'umusore nawe wagiye kwa muganga ngo Roi Faisal, ngo atari we. Ku rwego rw'intara, kuva muri 2015 ibitaro bya Kinihira, Bushenge, Rwamagana na Ruhango byari ku rwego rw'ibitaro by'akarere, byarazamuwe bishyirwa ku rwego rw'ibitaro by'intara, Provincial Hospitals cyangwa se Hôpitaux de Province. Byagombaga gutanga serivisi zihariye, ariko kugeza n'ubu biracyakora uko byakorwaga mbere, ndetse byabaye bibi ku baturage kuko kujya kwivuza kuri ibi bitaro bisaba kunyura mu nzira nyinshi, ushaka impapuro zirazakujyanayo, aribyo bita transfer, ari n'akamikoro make y'umurwayi akomeza kuba imbogamizi. Ku rwego rw'igihugu rero hari ibitaro by'icyitegererezo, ibyo bita Hôpitaux de Référence, bigera ku 8. Ibyo bitaro ni King Faisal Hospital iri ku Kacyiru, Rwanda Military Hospital i Kanombe, CHUK iri Kigali, CHUB iri Huye, Ndera Neuropsychiatric Hospital iri muri Gasabo, ukongeraho ibitaro bya Ruhengeri, Kibungo ndetse na Kibuye. Ibi byoherezwamo abarwayi bananiranye mu bitaro byose mu gihugu, ariko nabyo
ntibibura guhora biganya kubera ingengo y'imari idahagije mu bijyanye n'amikoro. Mu rwego rwo kunoza ubuvuzi hashyizweho itegeko rigenga kwegereza ubuyobozi abaturage, icyo bita law on decentralization ryo muri 2013. Mu ngingo yaryo y'134 riteganya ko ibikorwa by'ubuvuzi ku rwego rw'akarere biri mu nshingano z'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ariwe vice mayor in charge of social affairs. Ibi bituma rimwe bigorana kuko aba bayobozi bagira akazi kenshi, ubundi bakaba bahugiye mu kunoza politiki z'amashyaka baturukamo kugira ngo bazabone izindi manda, bigatuma batabonera umwanya uru rwego rw'ubuzima n'ubwo bwose baba batoherejwe n'amashyaka, ariko ntibibuza buri wese kugira iryo abarizwamo. Ibi ngibi niwumva ugize ikibazo uzashyire ikibazo muri komantere. Ariko bavandi mwakoze subscribe ko mwakoze subscribe kuri uru rubuga, mugakoraho komantere, mukaduha ibitekerezo, mukaduteza imbere, ko ari byo byatuma tudacika intege ngo tunanirwa gukora akazi. Mba nagiye guhinga kubera ko ndakora ikiganiro ntimukirebe, zagaruka se gukora ikindi gute? Mbere kujya guhinga ibishyimbo n'ibijumba cyangwa kugira gute kugira ngo abana banjye babone ibyo kurya, nze mbabwire ibi bakorera ikiganiro mutaza kureba, ubwo nyine namwe muzaye muntegereza icyumweru cyose. Ariko mubikoze neza mukajya mukora subscribe. Ikindi reka mbibutsa akandi kantu, uzi ko abari mu Rwanda cyane cyane uzi ko mushobora gukoresha gufungura VPN mugakomeza kubona publicité tukabona amafaranga. Erega YouTube isigaye yaradukandagiye hahandi uhora wenyine n'ubizi. Umuntu ushobora gukomeza gukorera muri zino condition ni bakeya, kubera ko mu by'ukuri urwego rw'ubuzima turifuza ko ruba rwiza. Niyo mpamvu dushimira cyane, twongera gushimira, tuzongera tunabikore, dushimira cyane kuba leta yaremeye kongera kugaruraho ubuvuzi kwigishwa mu mashuri yisumbuye. Ibi bibazo byose ubona turimo guhangana nabyo byo kubura abavuzi, byo kubura abita ku barwayi, ugasanga ni ikibazo kugeza ubwo tujya gushaka abantu muri quartier bakora ubujyanama bw'ubuzima batararangije na segonderi. Iyo haza kuba hari abantu bashobora gukora mu bujyanama bw'ubuzima ariko yaracikirije ishuri ry'ubuganga, burya byari kuba byiza kurushaho. Hari ikintu abazi. Umuntu warangizaga watangiraga ishuri kuko mbere ntabwo bajyaga muri ibi ngibi ngo bya troncome. Njye namenye ubwenge ibintu bya troncome barabikuyeho, bakoresha gusa nyine watsinda uvuye mu wa gatandatu ugahita winjira muri section. Erega ni nabyo byiza umwana bakibasha kumva, tujye twumvikana. Kubuza umwana gutangira section akiri mu wa mbere primaire ni amakosa buri yageretse ku yandi nayo ntajya nemera. Yakagombye kuba mu wa mbere segonderi, yakagombye kuba mu wa mbere segonderi ahita atangizwa section, agatangira icyo bita talent detection, ukanamenya niba ibyo bintu koko azabikunda. Ariko ufasha umwana umujyanye muri ibi, umujyanye muri biriya, hanyuma amaze gupfundura amabere, amaze kumenya guteretana n'abasore, amaze kwigira gutya, amaze guhinduka igishushumbwe, ugiye kumwigisha ubuganga, uzamukura heza? Ntabwo bishoboka. Mureke ibintu, wenda tuvuge iyo troncome niba koko inakenewe cyane, ariko ababyeyi bo nabashishikariza niba kinyine kikiri itegeko rya leta ku buryo kitakurwaho, cyangwa se ubwo nyine inzobere mu burezi bo bazi n'impamvu baba babishyizeho kwanza. Ariko niba uri umubyeyi, umwana wawe w'imyaka 7, 8, 10, ukore ku buryo umenya ikintu akunda, ukimenya hakiri kare.
umenye iki umwana wawe ajye kugira imyaka 10 uzi icyo akunda. Twarasinziriye nyine ukavuga ngo umwana azishakishiriza ukabura narangaye mukanya wakabaye utekereza ngo turebe ikintu umwana akunda ku cyumweru tumufate tumwiteho kwa gatatu tumufate tumwiteho bakabaguhururanye materaniro mubanguke ibitabo kamera mama mikoro amavuna yaje amapendo yaje umwami Yesu araje tujya muri ibyo ngibyo abana baraturarukana twibereye muri Yesu azaza. Ubu rero noneho nidukanguka tugatekereza cyane tugatekereza kabiri abana baturi mu biganza turatangira tumenye ikintu bakunda. Ese niba ejo bundi yaragiye kwa muganga akabona ukuntu muganga amuvuye mu buryo butangaje akahava bikunze ukabona arimo aragenda avuga ati ndashaka kuzaba dogiteri, uramushyigikira gute kugira ngo azabijyemo ariko nanone utishe gahunda ya system? Kuko system yo irashaka ko biriya bintu by'ubuganga azabijyamo ari uko arangije kaminuza ari uko arangije segonderi. Uranyumvira? Donc umwana banze yige primaire gardienne primaire irangize segonderi irangize namara kuyirangiza amaze kumenya kurara mu tubyiniro amaze kumenya kujya kurya ubuzima atangiye kurya serifi ngo ugiye kumwigisha ubuganga wa mukulahe. Niba mushaka kwigisha abana mubigisha hakiri kare byo kuvuga ngo murategereza yuko arangiza segonderi bira rwose nta musaruro ngiye mbona nta musaruro ngiye mbifitemo experience guhera 2015 ngerageza kwigisha abana gutunga amasaro umwana ukabona ntahari hari nabo naguriye piano ntanga amafaranga yanjye 400 nanayikopesheje ndavuga ndi mushara wanjye nuzajya nzajya ngenda mbishyure maze kubagurira nabaguriye synthétiseur nkodesha n'umwarimu 2017 umwana wamubwira ngo narebe inota nakanda ahangaha biraza kuvuga gutya birasobanura gutya mwarimu yajya kubimubwira telefone ikabirasomye akajya kubanza kureba message kuri WhatsApp ngo se wamukurahe samabanga mbamene ariko babyumve nibashaka banabyumve. Kwiga piano uri kuri WhatsApp byakunda se? Fata umwana agifata imyaka 7 nahise kukikiriza gaturika za kumubatiza afite iminsi 8 gufatirana bagahita bamuha n'izina. Aho ngaho naho badufatiye noneho badufatiye ubundi umuhanga wo kuvura inzira banyuze barogeramo niyanyuramo nawe ajya kuvuriramo ko bimeze. Niba baramuroze saa 6 z'ijoro nawe urasabwa kubyuka saa 6 z'ijoro ukajya kumurogora. Ubundi nutangira gutekereza ngo se mwana y'imyaka 7 se ngo yafata urushinge n'urudodo sawa rero mwana y'imyaka 7 ntago afata urushinge n'urudodo ariko azi gufata telefone akareba porno. Ubwo rero aho ngaho uramuhitiramo niba uri umubyeyi we y'imyaka 7 se yafata urushinge n'urudodo. Aha rero ahangaha tugeze tuzaza tureba muri uburyo uko ICAN ibona urwego rw'ubuvuzi mu Rwanda. Tuzaza tureba ku bijyanye n'ingengo y'imari n'ukuntu ingengo y'imari nyine iboneka ijya mu rwego rw'ubuvuzi aho ituruka. Se biriya bintu bya mituweli muba mubona bimeze kuri yabi shabana yanjye we umva nago bizoroha kuko hari ibyo ubona ukabona kugira ngo uzabishyikire biragusaba gushirika ubwoba, biragusaba kuba umwanzi wa bamwe batumva ibintu vuba bakumva bagahita bagukrasa itavuga no mugore aje gukiritika urwego rw'ubuvuzi nkandi dore ikihebe rero ntago ariko bimeze. Mu nteko se hajyawe bande barabatanga amategeko mu nteko baramutora kugira ngo bajye mu nteko saba ari mu kazi saba va ku buyobozi bwa za komine muri mu buyobozi bw'imirenge muturanye si bariya muba mubana muri quartier cyangwa n'ikize kuba ibyo uvuga ubizi. Atangiye kuvuga yuko abajyanama b'ubuzima badafite none se ndabeshya
niba mbeshya ngaho ugenda unyomoze yuko batirirwa bapima abana ibiro kandi bafite amashuri 3 yisumbuye 2 aba primaire ariko nyine uko niko twisanze na amateka yacu n'ubuzima bwacu ntabwo dushobora kubihunga ariko buriya leta yakoze ikintu cyiza cyane igarura icyo bita nursing cyangwa se twabyitanga ikiti hari uwahise atanga igitekerezo ngo bazazane ngo bazagarure ngo na administration ngo droit ya administration mu makomine ngo nako mu ma primaire haka makomine ku kiyanjemo cyane hari uwahise avuga ngo bazahite bazana ngo na administration loi et administration n'ubundi wayihazana uzi ko hari igihe usanga urimo kujya kuregera uzi ngo ni gitifu w'akagari yirangirije muri hege yirangiriza muri ariko ba gitifu basigaye ngo bararangije kaminuza ariko se niba yariyigiye ibindi bintu bidafite aho bihuriye n'ubuyobozi gusa nabonye ngo ishuri ngo rya governance school ishuri ry'ubuyobozi riri Rwamagana baze kujya kwigisha umwana ubuyobozi urazajya yiga abana babo gusa reka mbabwire ibi bintu tuba tubiseka nyamara bikomeye njyewe ku bwanjye ahubwo sinumva n'impamvu za normale primaire zitagaruka za humanité biriya bavuga ngo nize sciences humaines ngo sciences humaines zavanywe haje ibyo bita combinaison ni PCB ni PIB ni PCB MCB MCE ibintu nk'ibyo ngibyo noneho wa mwana akarangiza segonderi ni basic education ndabyumva ni uburezi bw'ibanze ariko ntabwo bwakagombye kuba butuma umuntu burangizamo nadashaka gukomeza muri kaminuza ibyo bisa nkaho biguye mu mazi ngo narangiza PCB ntabashe PCB PCM ntabashe gukomeza muri kaminuza aba atabasha kudodera umuntu inkweto ngo amuhe amafaranga ariko se kari bwo buzima rero nabonye noneho umugabo wiyama abanyamakuru ngo be guha umuntu ngo w'umukorodoniye ngo ijambo nakabonye ari aka video kari gucaracara korodoniye se ntago akwiriye guhabwa ijambo ariko abakire mwabaye muti korodoniye noneho ntago ari umuntu we ntago akwiriye kuvuga abanyamakuru rero baba bashaka amakuru nyine ngo mashaka gutesha agaciro mu mudugudu wacu ngo muhanganga ijambo ngo umuntu wambaye nabi wallahi we abantu bambaye nabi nabo bafite ijambo urumva tuzabwirwa n'iki se ko uko kwambara nabi wenda atari uburwayi afite cyangwa se ko adakeneye n'ubufasha tuzabwirwa n'iki ko akeneye ubufasha donc havuga abantu bakeye gusa banyerera tugaragaza amasura meza ntabwo ibyo byashoboka ntabwo byakunda abantu bose bagomba kugira ijambo nicyo bita nyine social media iyo bakubwiye ngo ni social media sociale la société est composée de numvise uvuga n'igifaransa cyinshi la société est composée de différentes catégories de personnes ntago ari abakeye gusa ntago ari abasa neza gusa bari muri société irimo abantu byose birimo n'abo ngabo bize amashuri make ariko barimo kudufasha kudupimira ibiro by'abana bakaduha ibinini bya bendazole abana bacu ntibarwara inzoka bakadukorera akazi mu gihe abagombaga kuba baragiye kwiga ntago nzi icyakozwe ntago nzi icyabiteye mu gihe abagombaga kuba baragiye kwiga ubuvuzi wenda niyo yaza yacikiriza ariko akaza avuga ati namenya gutera urushinge batabashije kubyigishwa nuko nguko uriya inosi gutyo ubona tuyiriho tuyisangaho nyine mpora mbibabwira ngo tuyisangaho ariko buryo ki tuyisangaho ngira ngo nta nubwo dushaka no kwemera realite zayo ntabwo dushaka kwemera realite zayo muri ubu buzima nyine tuve mu bya reincarnation ubwirwa n'iki ko uyu munsi
uwo nguwo uvuga ngo arasa nabi ntakwiriye guhabwa ijambo, ubwirwa n'iki ko ejo n'ejo bundi atazaba ari we ufite ijambo no kukurusha nawe akaba yagushyiraho wowe urimo kumushyira? Naceceke. Ngo ntabwo ngo abanyamakuru bagomba kumuha ijambo ngo kugira ngo bamuhe ijambo baraba barimo guha ngo baba barimo gutesha agaciro umudugudu wawe. Niba udashaka ko bawutesha agaciro se wafashe mu byo utunze 1/2 ukabimuha nawe ukareba ko adacya nk'abandi. Impangayikishije imbabaza ni byinshi kandi buri munsi mbona ikintu kimwe nibura buri munsi kingomba kuza kundurumbanya kikambwira ubundi murabizi ntabwo nemera Bibiliya cyane, buryo nemera Bibiliya ndayikunda cyane ntabwo nyemera cyane. Numva ni ibintu bitandukanye, ndayikunda kuko nkunda n'ubundi bitabo muri rusange, nkunda gusoma. Igitabo cya Bibiliya rero kirimo ibintu byinshi byaduha amasomo. Umugabo witwa Zakayo ashaka kuba yari umwambuzi shaho. Zakayo ntabwo ari umwambuzi cyane, ariko se yamburaga abantu gute bose bamusumba? Nibura nacyo kijyanishabera ngo yari umukoresha w'ikoro. Yararebye aravuga ati kugira ngo ngewe aha hantu mikure umuntu wese nambuye ndamusubiza 4. Yaba ibyo bintu abantu benshi bajyaga babitekereza kugira ngo bashe gusubiza ibintu mu buryo. Impamvu mbivuze uzi ariyo niko abategetsi bamwe na bamwe dufite basigaye barigize nk'abakoresha b'ikoro. Basigaye barigize nk'abakoresha b'ikoro. Arashaka ko mumuzanira umusoro n'amahoro n'ibiki ariko ntago ashaka gutekereza ku buzima bwawe undi yamuzanira. Yaba byashobokaga rero ngo uzagaruke uvuga uti ariko ibi bintu kugira ngo bize kugenda neza, kugira ngo mbigendanemo n'abantu neza, reka mfate umuntu wese nakuyeho 1000 muhe 4. Aho nakuyeho 8 ndamuha 10 ndamuha 32. Buryo bigenje kuriya amagambo yashira ivuga cyangwa se bikikora bigakorwa hakaba nk'ikintu gikorwa ku buryo 3,000 wambuye umuntu cyangwa se wakuyeho umuntu mu buryo budasobanutse bihita bihinduka 12,000 ukabimusubiza. Ahira yuko wakongera kugira umuntu usuzugura ukamubwira ngo ukamuganga arasa nabi ntibamuha ijambo, kandi n'ahandi hantu hinga ubuzima bwawe bushingiye kuri abo bantu uri kuvuga ngo barasa nabi ntibabaha ijambo. Ndeke gusuzugura abaturage. Ndeke gusuzugura abaturage nibo bakora mukabona ibyo mubona. Swat directement basutatanga imisoro mu buryo butandukanye mukabona imishahara, cyangwa se nanone batanga imisoro indirectement. Bajya guhinga bakajya gupagasa bakajya kubaka bakajya kugira gute yajya kugura isukari, ku isukari haba hariho umusoro uzaguhemba wowe. Warangiza ukamusuzugura ngo ntibamuhe ijambo kubera iki se? Ibyo ngibyo nibyo mvuga, ugasanga abantu bamwe turashaka kubipfa. Ariko ntimukazajye mundakarira. Niba utari umunyamafuti nukandakarira. Abanyamafuti ubu nibo bazajya bandakarira bonyine. Reka tubabwire ngo mwakoze cyane gukurikira kino kiganiro. Ku gice kizakurikira iki ngiki tuzahita tuvuga ku bintu bijyanye n'ingengo y'imari ndetse n'ibikorwa remezo mu rwego rw'ubuzima. Ni ikiganiro gishamikiye ku kuvuga ngo uko ICAN Ingara Creative Arts Network ibona urwego rw'ubuzima mu Rwanda. Ciao ciao. Et tu pleures comme ça. Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça. Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka dube turi Imana yonyine niyo nkuru shenge niye dohe ngofo
kurwanya umwanzi. Imana yonyine niyo nkuru shenge, niyiduhe ingufu zo kurwanya umwanzi. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka nube turi Imana. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka nube turi Imana. Ngahihanagure amarira yawe utagira usenge iyakuremye. Ngahihanagure amarira yawe utagira usenge iyakuremye. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ne t'inquiète pas, Dieu le Tout-Puissant, il est là toujours pour nous consoler. Ne t'inquiète pas, Dieu le Tout-Puissant, il est là toujours pour nous consoler. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça?